Do You Remember, indirimbo y'umuhanzi Phil Collins yagiye hanze mu mwaka w'1990, ikaba iri kuri alubumu ye ya kane. Ngiye kukubwira amagambo ari mu iyi ndirimbo. Iyi ndirimbo itangira gutya igitero cya mbere: "Ntabwo twigeze tubivuganaho, ariko ikosa ni iryanjye kubera ko nakabaye naraguhamagaye bityo nkagusaba imbabazi. Ariko mu by'ukuri ntabwo nifuzaga kugutesha umwanya kubera ko ngukunda. Ariko nubwo nyigukunda, ntabwo nyihanganiye uburyo undebamo, kubera ko uburyo undebamo ntabwo bunshimishije. Ese dukomeje tukagerageza gukundana nk'uko twabikoze mbere, wakomeza kujya umbeshya?" Chorus cyangwa inyikirizo: Ese uribuka? Ese uribuka? Ese urabyibuka? Igitero cya kabiri: Birasa naho nta garuriro bigifite kubera ko mu mutwe wawe wamaze kubivamo. Ndetse n'uburyo wandebaga igihe wabimbwiraga sinzigera mbyibagirwa. Wakabaye waraje ukanyegera bityo ukamenyesha. Wakabaye waragerageje ndetse ukanumva intera iri hagati yacu. Gusa byabaye nk'aho ari kure cyane kuri wewe ku buryo wajyayo. Ese uribuka? Ese urabyibuka? Ese uribuka? Ese urabyibuka? Mu buzima bwanjye bwose nabayeho nirengagije umubabaro nahuye nawo, uzi ko rimwe na rimwe abantu baba basekeje. Kubera ko rimwe na rimwe ntibaba bashaka kuguma mu bintu kugira ngo birinde kuzababazwa. Mbwira, ese urabyibuka? Ese urabyibuka? Ese urabyibuka? Igitero cya gatatu: Hari ibyiyumvo ndetse n'ibitekerezo umuntu atabasha kwibuka kubera ko biba byaragiye kure cyane. Kubera ko tukiri kumwe twahoraga twihugiyeho, ntabwo twigeze tugira umwanya wo kugira ngo tubane bya nyabyo, kubera ko buri gihe twabaga dufite ikintu cy'ingenzi tugomba kwitaho. Twabaga dufite byinshi byo kuvuga, gusa mu byo twavugaga byose ijambo "ndagukunda" ntabwo ryabagamo. None ubu amazi yarenze inkombe. Ese urabyibuka? Ese urabyibuka? Ese urabyibuka? Mbwira, ese urabyibuka? Ese urabyibuka? Ayo akaba ari amwe mu magambo ari mu ndirimbo y'umuhanzi Phil Collins yitwa Do You Remember, yagiye hanze mu mwaka w'1990, ikaba iri kuri alubumu ye ya kane. Wakoze kubana nanjye. Hari ibitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment, ntiwibagirwe gukanda like na subscribe. Urakoze, ugira ibihe byiza.